ahubwo muri ibyo bindi ho twarumvikanye ngo cano twitangiye gutya tuzajya dukora gutya nibigera kuri aya dukoreraya birangije nyine ntibyaba ariko bigenda nese ko sorry niba ntaguciye mu ijambo kubigeze kuvuga nti hari ukuntu mwajyaga mujya gukora nk'ikiraka wenda nk'igisenyi nk'uko mwabimenye mwarangiza mukajya mwabonye ikiraka kanyombya wenda akababwira ati mugende mujye gukora ikiraka rimwe rimwe mukagenda boss atabizi ubwo se muri mwebwe nta muntu wari urimo muri mwebwe wabagambaniraga akabimenyesha boss kuko urumva nk'icyo gihe yaguhamagaraga yari ahari nyine ariko nyine ya mibanire n'abantu no kudasobanukirwa wa mugani arizo bitaga ngo nta umenya aho bwirageze nazo zari filime rero wagira ngo nitwe zabwiraga ko mu bantu benshi twakinanye nanjye ubwanjye ntago twigeze tumenya aho bwira tugeze twabonye bishyushye tugira ngo bizakomeza gushyuha ariko wenda iyo biba ari ibintu byatugoye tukabitangira bitugoye twari gushyiramo imbaraga zirenze nyine abantu babona ko twakabaye twarashyizemo uko abantu baba bavuga bati mwacitse intege ntimwitaye kuri kariyeri yanyu kandi mu by'ukuri ntawanga ibyiza arabibura rero ntekereza ko atari uko twanze nyine iryo terambere ahubwo wenda twabayeho mu gihe nakwita icy'ubujiji se cyangwa iterambere ryaje twaracikanywe uyisobanura uti inshuti nyashuti ni iki nyine wavuga ko inshuti nyashuti ari ikwiye kuba imeze gute inshuti nyashuti uyisobanura ute ku muntu inshuti nyashuti ku bwanjye ni umuntu utakwirengagiza ubundi hari igihe ugeramo umuntu wakabaye akuri hafi ntumubone ariko nyine iyo washoboye kurinda izo nshuti hari izo wahaye urukundo nawe wumva ko warutanze koko ya yindi wabereye inshuti nyanshuti nawe kubera inshuti nyanshuti umuntu nyine utaba mu bibazo ngo yigire nk'aho nta cyabaye kuko hari umuntu ushobora kubwira ikibazo cyawe akakubwira ngo ihangane hakaba n'undi ubwira uti ngize ikibazo akaba akugezeho abo bantu baratandukanye uwayihangane nyine nibyo abashije ariko ukugezeho nawe uzamugeraho byanze bikunze ku kantu kansubiriremo Journey TV Show Living the Gospel Sharing God's Grace. Yes, reka nizere ko mumeze neza nshuti bakunzi bacu cyangwa se abamaze kugenda badukurikira mu biganiro tugenda dutambutsa hano kuri Journey TV Show bigiye bitandukanye murabizi neza yuko umunsi ku munsi tubahereza ikiganiro kandi tugenda tubazanira abantu batandukanye hari icyagiyeho mu gitondo hari kiri bujyeho mu kanya hari kizajya hejo ibyo byose rero ni ibiganiro tugenda tugukorera kubwo kugira ngo dufatanyirize hamwe kuganira ku bintu bigiye bitandukanye hanyuma nkuhaye ikaze wowe utubonye bwa mbere niba ari bwo hari ukuntu umuntu aba ari kugenda kuri YouTube azenguruka akagira gutya akagwa nk'ahantu niba uguye iwacu tuguhaye ikaze rwose kandi nizere neza ko umeze neza ariko niba utanameze neza kimwe mu bintu abantu bakunda kubwira abantu ni uko mubyumva kenshi mubyumva n'abantu benshi bajya batandukanye uyu munsi wameze neza ejo ukaba utameze neza ariko ikiba gihari cyose ni uko ubuzima burahindagurika wowe niba wumva utameze neza ntabwo ariko biri buze guhora ejo bizaba bimeze neza uyu munsi bimeze nabi ejo bizaba bimeze neza ariko niba unameze neza nagushishikariza kuba wakwibuka nabo batameze neza kugira ngo iyi si yacu dukomeze kuyifatanyiriza hamwe kugira ngo tuyiteranireho nk'uko nayo itatworoheye cyangwa se itatugirira impuhwe so ubwo rero niba utarakora subscribe kugira ngo ibiganiro tugenda tunyuzaho hano bijye bikugereraho ku gihe gikore none ahangaha ari nako nkubwira ngo nuyikora uraba unteye inkunga nanjye ibyo ndi gukora bigende neza cyane kandi urabunyeretse yuko ushyigikiye nshimira abantu mwese mwamaze kuyikora rero ubwo abatarayikora namwe ni ahanyu ariko muri kubibona imbere ya kamera ya Journey TV Show turi kumwe buriya asunda aka kantu kuki kanciyeho we ubundi iyo ugiye gukora presentation ku munyamakuru w'umunyamwuga ngo ubanza kumenya umuntu neza CV ye
ukamupresenta umuvuga bimwe mu bikorwa bye n'ibigwi bye hanyuma ubundi nawe akaza wenda kube avuga ibyo yongeraho kubyo ya wibeshye ariko nange kuvuga ngo turi kumwe n'umumama ubwo ayo makuru ni uri buze kuyatwiye cyangwa gutangira mvuga ngo turi kumwe n'umumama wenda ugasanga utari umumama cyangwa se wenda ugasanga wenda hari ukuntu umuntu urabizi ko ibyago bijya bibaho umuntu akabura n'inkuru byaro akavuga turi kumwe n'umumama nyine kumva ndamukomerekeje kandi wenda bitari ngombwa hanyuma rero tangira wibwira abantu abenshi barakuza ariko abo kuri uyu muyoboro wacu bashobora kuba aribwo bwa mbere bagiye kukubonaho nk'uko bivuze ndi umumama w'abakobwa babiri amazina yanjye n'umujama Maria ya Sente akaba wantumiye unzi nka Mukarujanga yego n'andi menshi ndumva kugeza ubwo si ubwo twaba twibwiranye kugeza ubu ngubu ubwo wajyaga ryumva cyangwa se n'uwakumvaga ukuntu nkatwe twavuye mu cyaro kureba televiziyo byabaga bitoroshye ukajya wumva izina ry'umuntu ariko utaramubona amaso ku maso cyangwa se ukajya umubona no kuri televiziyo ariko utarahura nawe cyangwa ubonane nawe I think kandi nabwo bwa mbere njye nawe tunahuye wenda amaso ku maso turi kuvugana kuko nshobora kuba narakubonye nko mu bindi bikorwa ariko nyine tutavuganye ngo wenda umenye ngo uri kuvugana nani hanyuma rero iyo uri kwibwira abantu ati ya Saint uvuga ko ari muntu ki kugira ngo nk'umuntu wenda mushobora guhura kugira ngo abashe kukwirefera cyangwa se akwiyumvemo abona hahera wowe umubwira ko ya Saint ari muntu ki bo ya Saint ndi umuntu uri humble ndi umuntu woroshye kwa approaching cyangwa guhuza nawe nyine iyo utinyutse ko abantu benshi bajya bambwira ngo ngaragara nk'umuntu utinyitse cyangwa wirata ariko iyo unganirije nibwo umenya ko nyine ya Saint atirata ikindi ndi umukatolike ngo abakatolike nyine barimo baravuga ati Kristo Yesu akozwe Kristo Yesu akozwe eeeh ndumva ari ibyo ati arumva ari ibyo ngibyo ni umukatolike ni umuntu byoroshye kwa approachinga buriya rero abantu ngo byoroshye kwa approachinga ngo ni nabo bantu byorohera kuba banyine bahita bamutandukana vuba iyo umuntu ngo umugezeho bikoroheye ngo kumurekura n'ubundi ngo bihita bikorohera biterwa n'uburyo wamugezeho ndavuga nko kuganira ko abantu benshi nyine aba yifuza akakubwira nyine hari nk'ukuntu nca ku bantu ngo se wajye udusuhuza ibyo byose ntabwo nagenda mu muhanda nsuhuza buri umwe wese ariko we abishatse nyine niba mfana cyangwa niba nkunda akambwira ati mwiriwe ashatse no kugira icyo ambwira yakimbwira kuko abantu benshi turahura nkanaborohera kumbwira ibibazo byabo niyo mpamvu rero navuze gutyo mu byo waravuze rero iyo mbonye inshuti ngewe ntago mba nshaka kwireka ntago kumvaho nyine birakugora nubwo akenshi hari abantu mbona ari kubishyiramo imbaraga gutandukana nanjye ariko ubundi iyo mfite inshuti mba numva twagumana bavuze ngo hari abantu ubona baba bameze nk'abari kubishyiramo imbaraga mu gutandukana nawe none se ubwo ni uko wenda baba baraje aribyo bexpecting bakaba batari kubibona cyangwa ni iyi si nyine yahindutse ni iyi si yahindutse uhura n'umuntu nyine nta nubwo buri wese uko approachinze ariko mutamuhuza uhura n'umuntu ukishimira imico ye mu minsi ya mbere ukishimira iyo yakweretse ariko noneho iyo iwe nyirizina ukazasanga nyine ntimugenda muhuza ukagerageza no kumubwira uti tubigenze gutya tugende gutya ubwo niko amakosa abayeho musabanye imbabazi birarangiye ejo birongeye icyo gihe rero ushobora no kwibwira ngo ya Sente yanyanze ya Sente yanditse ariko mu by'ukuri njye mbaranga ahubwo ko tuzashwana hahandi tunahora sinkuvugishe nkirinda kukwegera cyane ko ndi kubona ko iyo mico nyine ishobora kuzatuma dushwana bikaze nkagabanya niba twahuraga nka gatatu mu cyumweru tugahura rimwe
ya nyine nkabigabanya ariko atari ukugira nge muri ngewe ntago macaka ko dutandukana ahubwo mbananga ko nidukomeza kwikubanaho uzandakaza noneho birenze handi numva nashaka no kongera kuvugisha abantu benshi rero ashaka kubanza kugira ngo yaranyanze nta kintekereza bikini biki ariko njyewe ni muri urwo rwego kandi byanze bikunze iyo utankoreye ikintu cyiza nubwo abantu nyine kubera kwigira indyarya basigaye babigira nk'aho ari ibisanzwe ariko ububizi umutima wawe ububizi ko wahemutse nubwo abantu nyine bigize twigize barenzaho nishyizemo kuko nasanze akenshi umuntu n'aba bavuga bati tandukana n'umuntu aba yigize no kumazi akoze aba yigize nk'aho we nta kosa akora nk'umuntu uvuga nti nyine bigezweho sinzi niba navuga ngo bigezweho umuntu akavuga ngo umuntu utaguhamagara musibe muri fone yawe ubwo ukomeje kuriya ndirimbo ya papa cyawe ubwo tutunga nimero itaguhamagara kandi naramukundaga uriya mu ok nakundaga ibihangano bye ariko iriya ndirimbo nta nubwo kandi ari we irashishikariza abantu ibintu n'ubundi bibarimo kuko biriya byasibasiba ntabwo ari we wari ubitangiye mbere ko no mu bantu ba posting urabibona n'iki n'iki kandi ntabwo ari uko umuntu utaguhamagara ari uko bakwanze wenda nta nubwo afite ibyo kukubwira ako kanya ni ngombwa guhamagara umuntu sinzi nyine ukuntu abantu babyumva ariko njyewe biriya bintu ntabwo ndi kubikunda cyane kuko none se we wapurefera kugumana n'umuntu nyine umuntu utaguhamagara uramuhamagara cyane cyane wenda bikunda ko akenshi wenda byabagaho nko ku mukobwa uri guteretwa n'umusore wenda atamushaka ariko ubisiga byarabaye no ku nshuti zisanzwe ugasanga umuntu mwari inshuti ariko akeneye ko ariwe uzajya uhora umuhamagara gusa ubwo si ubwo uwo muntu urumva wakomeza kugumana nawe ntabwo rero siba nimero ye ahubwo nawe reka kumuhamagara wenda akazagukumbura akaguhamagara yaguhamagara biba byiza iyo asanze agifite nimero ye si byo se ahubwo njyewe numva wa mugani wa papa cyangwa wayisiba n'ubundi yazaguhamagara ukamubaza turinde kugira ngo yumve njyewe ntabwo mbikunda pe yumve ko nawe warakaye nshobora no kuyibura nimero yawe ariko njyewe ntabwo nasiba nimero y'umuntu ngo ntampamagara ngo kuko mpamagara kenshi ko nanjye mba nsanga hari abantu bampamagara pe ariko wenda ntabona umwanya wo kubahamagara cyangwa numva ntafite ikintu cyo kumubwira ariko atari uko mwanze rero nk'ubwo asibye nimero yanjye hari igihe nazamukenera nanjye wenda ntagifitiye ugasanga biragoranye hari n'igihe ushobora kuba umukeneye wenda kuko buriya bajya bavuga ngo umuntu mu gihe akiri mu isi munsi y'ijuru umuntu igihe icyo ari cyo cyose wamukenera aho ushobora kujya nk'ahantu ugasanga wenda mwari muziranye nimero ye warayisibye bibaye ngombwa ko ari we muntu uri buze gukenera ugasanga na nimero ye warayisibye ubwo bivuze ngo wowe urashishikariza abantu kudasiba nimero ngenda ashishikariza abantu kudasiba nimero kubera ko washiduka nta nimero n'imwe usigaranye si byo ntasitabeshya neza ubundi ariko si ubundi kubera icyo abandi batari njyewe ntabwo ndi kumva neza ko impamvu umuntu utamuhamagara ko nta kintu cyo kumubwira uba ufite se n'umuntu wanamuhamagara akamubaza ati wenda unameze ute neza koko mfite nk'abantu niba ari bake ni 400 muri fone mbwira rero nk'ukuntu singubeshye impamvu mba mbivuga gutyo nuko nanjye ntabishobora guhamagara abantu bose mfite muri fone gusa nanone ntiwampamagara ngo ndeke kukwitaba ariko bitavuze ngo dusibe mba numva nawe wumva utari kubyumva neza numva rwose tudahuje kuri kiriya kintu ubwo rwowe ni kubyumva ariko nyine papa cyangwa yabwiye abantu uti nimero itaguhamagara siba ngo itaguha n'ijana si wowe uri hande ubwo nyine nawe niba atari itanga niba ari nawe niba musibe ibyo ariyo byose ritanga nawe bari guha nabonye iyo ufite ibyo utanga nawe urahabwa ubundi uratanga kugira ngo nawe wakire kugira nawe wakire umuntu arifuza ko bamukunda kandi we nta muntu akunda umuntu arifuza ko bamwubaha nta muntu ubaha umuntu arajya mu muhanda agatuka abantu ariko habonekamo umwe umutuka akababara akabisha ahubwo akumva ijoro ryaguye kandi nibyo binakora nibyo binatanga sinzi mbese ntabwo ntiwabona ukuntu wabisobanura isigaye yaranshanze hanyuma rero uyu munsi nagutumiye kubwo kugira ngo tuganire cyane cyane ku bijyanye na kariyeri yawe
rumwe mu bantu banini muri no industry y'imyidagaduro hano muri iki gihugu cyacu ndetse uri numwe mu bantu nkeka ko mu byo bakora ku ruhande rumwe twavuga ko babaye successful kuko buriya kugira ngo umuntu akore ikintu kimenywe n'abantu bazwiwe na ugenekereje nabo n'abakuzi n'inzozi za buri muntu wese so icyo nifuzaga ko tuza kuvugaho ni ubundi amateka yawe mu bintu bijyanye na kariyeri yawe cyane cyane mu myidagaduro ubwo kubatabizi wenda benshi bazi ko ari muri sinema amateka yawe muri sinema ushobora kuba warayavuzeho n'ikindi gihe ariko byanga bikunda nanjye ntago nakubona ngo ngende ntagize ikintu mbimenyaho amateka yawe sinema yo mu Rwanda ubwo hari byinshi mu maze iminsi ndi kubona ba cineaste bari kugenda bavuga bati ibintu bya sinema byo ni ibindi ntimukana bivuge ariko ubundi amateka yawe muri sinema watangiye gute abantu bajya kukumenya ko izina bakumenyeho muri make ducishemo muri make ku rugendo rwawe noneho ibyiza abantu benshi bababizi babaranabibonye ariko hari ibintu nanone abantu batajya bamenya ushobora gusanga ari nabyo bifite ikintu byanafasha umuntu kinini kuko ibyiza benshi barabibonye barakumenye nyine bamenye uri we bamenye uburyo waktinga bazi ibyo wagiye ukora byiza ako hari n'urugendo rutari rwiza bo waragiye unyuramo ducishemo gatoya muri urwo rugendo rw'amateka yawe yaba meza ameza ubwo amenshi amenshi bagenda bayaza ariko none ucyagi rwa ruhande rundi abantu batazi urakoze ni nawe muntu ubashije kumbaza icyo kibazo wenda ninkivuga bizagera kuri benshi kuko urabizi ukuntu twatangiye ntabwo ariko tumeze ubu yego twatangiye ibintu ari byiza ikintu kiza burya ni ikintu wagiye ufite icyo ushakamo ukakibonamo twagiyemo dushaka amafaranga nubwo nari nkiri muto ariko ya narayabonye ibyo byari byiza cyane yego kugeza ubu rero mu minsi ishize nyine za YouTube zisakara abantu bose ariho bashakishiriza nanjye ndabigerageza nkora cano nshyiraho episode enye zonyine enye ubwo ni uduce tune tudafite n'iminota 20-22 byibuze twantwaye 500,000 mu minsi itatu nabyitaho ariko hari harimo no kudasobanukirwa n'iki mbona birampenze cyane kandi mbona kugaruza nabyo bizangora nsa nk'ubihagarika nyine ndicara muri icyo gihe nanabyara umwana wa kabiri mara igihe kinini nyine handi n'abantu baba bambaza bati uracyakina nubwo ngenda nyine nkora uturaka nkakinira abantu nubwo rero navuze nubwo noneho ibintu byo kuvunika mbishyize ku ruhande reka noneho ngaruke muri sinema kuko abantu benshi niyo banziho niyo baba bambaza ko ntarimo urugendo rwanjye ubundi rwatangiye ari ibintu mbona ko nyine ari amahirwe ko urumva umwana ukirangiza secondaire guhita atangira gukorera amafaranga nahise numva ari ibintu bigomba kuzakomeza yego ariko nyine ya mibanire n'abantu no kudasobanukirwa wa mugani arizo bitaga ngo nawe umenye aho bwirageze nizo zari filime rero wagira ngo nitwe zabwiraga ko mu bantu benshi twakinanye nanjye ubwanjye ntago twigeze tumenya aho bwira tugeze twabonye bishyushye tugira ngo bizakomeza gushyuha ariko wenda iyo biba ari ibintu byatugoye tukabitangira bitugoye twari gushyiramo imbaraga zirenze nyine abantu babona ko twakabaye twarashyizemo uko abantu baba bavuga bati mwacitse intege ntimwitaye kuri kariyeri yanyu kandi mu by'ukuri ntawanga ibyiza arabibura rero ntekereza ko atari uko twanze nyine iryo terambere ahubwo wenda twabayeho mu gihe nakwita icy'ubujiji se cyangwa iterambere ryaje twaracikanywe sinzi ukuntu nabivuga hari abantu banze kugendana n'ibihe wenda ntabwo ariko mvuze ngo ni mwebwe ariko no muri kariyeri dukora y'itangazamakuru like ugasanga nk'umuntu aba nko kuri radiyo ngo arumva ko gufungura YouTube channel ngo ari ikibazo
kandi abandi bayiriho bari gukora amafaranga nyine kumva ko umuntu agiye gukora kuri YouTube cyane nyine akamusuzugura nyine hakaba habantu bagira amahame bagenderaho kugendana n'ibihe ntibikunde ari nayo mpamvu naka kanya ntekereza neza ko abantu batangiriye cyane uza 2015 kugeza uyu munsi ni umwe mu bantu bakomeye uyu munsi bafite amacana akomeye banaretse na n'izi mainstream tuvuze mainstream ni radio ni televiziyo bakazireka bakemera bakajya kuri YouTube ariko abandi yo baza kubimenya nabo baba barakomereje gusa nyine hari abantu ubwo no muri sinema namwe twavuga ko murimeze nko muri icyo kinyejana cy'abo bantu kuko impamvu nabikubajijeho ngiye ndi kwifuza kuzaganira n'abantu benshi bagiye batandukanye abahanzi abaririmbyi kuko n'ubundi ari ikiganiro nkora hano kuri radio awansanze ariko icyo kiganiro nkora nagiye nkomeza kwibaza ku mpano z'abantu cyane mwe muri ku bantu bagize fame ikomeye muri iki gihugu ikomeye ubwo nimvuga abo bantu ndashyiramo wowe ndashyiramo kanyombya ndashyiramo nzovu ndashyiramo samusure ndashyiramo noza nyagahene ndashyiramo nyina mbogo hari nabandi ba mama mwajyaga mukorana nyirankende nyirakimonyo na nyirakimonyo abantu barabakunze pe barabakunda ubwo niyo nimvuga abantu natwe turimo turabakunda ku rwego rw'uko umuntu nyine yaratangiye kujya avuga ngo kuko nta handi twari tuzi sinema ni mwebwe twari dutangiye kubimenyana ariko iyo ukoze urutonde rw'abo bantu bose bakunzwe muri icyo gihe uyu munsi abantu wavuga ngo bari successful mu buryo bwo wenda bwo kwinjiza amafaranga mu buryo bugaragarira buri wese uri gusanga ari mbarwa umuntu usanga afite YouTube channel ye wenda akoresha nkuko wenda aba new generation cyangwa aba bana bato baje barimo banyagso ba Patino ba Kiraman ba Mitutu ba Soroba nyine baje abanga bawagira ngo mwebwe mwabaharuriye inzira none murahubwe uti ni mugende muriye none ariko banagezeyo nabo ngira ngo barabirengagiza sinzi wenda sinzi ukuntu bigenda niba buri wese yarirwanyeho ariko ubundi ubwo impamvu nifuje ko tubivuganiraho ni ihe challenge abasiniaste mu gihugu bahura nayo kuko ubu ngubu wenda baravuga ngo nta mafaranga bamwe ariko bavuga ko YouTube igira amafaranga none ko wakoze izo episode enye amafaranga washoyemo wabonye kuyagaruza bitari gukunda cyangwa wayashoyemo uravuga uti nubundi ndahiye ndahombye ibi bintu biraguhabura neza neza okay nabanje kugira ubwoba nyine ndavuga wa mugani wawe ndahiye kuko nayakuye mu byo nacuruzaga ndavuga nta yandi nashyiramo ndakomeza ndicururiza nyine nibyo kubyara bizamo ziko nakara kandi kazi ako nyuma ndavuga nti reka bino bintu ndabona bifite ingufu kangerageze nongere mbikore noneho mbiha umwanya yego nubwo bigoye ariko narongiye mfungura indi YouTube channel ko muri icyo gihe nyine nabuze na phone ibintu byose ndabyibagirwa aho no kuvuga ngo izo ngizo nubundi byakabaye byiza nari kusubira kuri iriya nkakomereza ariko byabaye ngombwa ko mfungura inshyashya nyabundi kugenda nshyiraho utuntu ndebe ko nanjye amafaranga babona nanjye nazayabona ase ubundi ujya wizera ko bayabonaho cyangwa bumva batayabona nijye mbishyiraho mvuga okay niba bireba it's okay ni byiza ndaba wenda nanashimishije abantu ariko ngiyemo mvuga ngo ari amafaranga nyarambirijeho ntabwo mbyizera ko nayabona ko biragoranye bisaba kudacika intege ni ikihe kintu rero waba warahuriyemo muri kariyeri yawe aho uhereye ukirangiza iyo segonderi ukinjira muri kariyeri kugeza uyu munsi ukirimo kurwana no gutangira nanone YouTube channel uvuga uti iki kintu nahuye nacyo cyatumye numva nifuje kureka gukora sinema mu gihugu mu Rwanda bo nyine icyo kintu cyo nta nubwo hari kizacika kuko urumva umbosi wa mbere niba twarapfuye ibintu bisa n'ibyo napfuye n'uwa kabiri kwanza sinange ubipfa nabo ko wa mbere we yadohaga ubwo ni umwakoranaga muri ya yindi ya muri ziriya zirara zishya n'izindi we yifuzaga ko navuga ngo iki tumugume iruhande ntugire ikindi kirakukora ntugire ahandi ujya
kandi abakuru ni nabo bavugaga bakanyombya na basamusure kuko nge nabaga ndaho nyine nk'umwana yabanjanye nk'umwana bakatujyana nubwo nyine bakanyombya babonaga ibiraka za Gisenyi na hehe bakatujyana ubwo kumbi bagiye bakwe icyo mu boss boss nawe akabahamagaye wa mwana nyine ziko atari bo mubeshye simbi menye nyine ko biri muri izo nzira bavuga ati ntungurishirize izina n'ibiki n'ibiki nge ngenda mu kigare rimwe rarambamagara bahita bose bavuga ati nisharere ndavuga ni ngo mubwire ibi n'ibi icyo gihe turi Gisenyi barambwira ngo nimubeshye ko ndi Kabeza nawe kumba arabizi aravuga ngo uri he ngo ngusangeyo kandi ibintu byo kubeshya njyewe mu buzima biramvuna niba nanabikora nabikora bingwiririye birangira mfunze telefone urumva bagenda bapfa ibintu nk'ibyo bamwandikiye izina aragurishije arubatse nyine akuyemo amafaranga agaragara yego barashwanye nyine ko bumvaga ko niba batangiranye bagomba nyine kugabana bagakomezanya byaje kumbaho rero nanjye ngiye muri Mahindu urabona Mahindu urayizi twakinanye na Samusore Mahindu nawe yadufashe njyewe na Nyagahene na Manuma sinzi n'abandi nyine abantu twakinanye atubwira ko tugiye kuzamukana tugiye gukora na YouTube channel tukayizamura ubundi tukajya nyine dufata amafaranga nk'abantu bakorana ariko bigeze igihe cyo guhembwa ayirira ari atwongereraho bitanu ngo ubwo nahise mvuga bya bintu burya biba bikaze umuntu arakakujyana akubwira ati uri umukozi wanjye nzajya nguhaya nayo ariko umuntu arakubwiye ngo muzagabana yarangiza yabona wenda tuvuge si n'amafaranga menshi reka mvuge wenda ngo yabonye 100,000 aguhayemo 2 urumva mba nyine uhita uvuga uti nakwemera nkicwa n'inzara kugira ngo umuntu ansuzugurire mu bintu nanjye nakora ni nabwo icyo gihe nahise mvuganeka nanjye nkora ibyanjye so nyine ni icyo ngicyo abantu bapfa ni ukuvuga ngo ni nayo mpamvu nyine buri muntu yabaye nyamwigenda akavuga ati reka nkora ibyanjye bifelinga ariko mbizi ko ari ibyanjye akugira ngo umuntu aza akubwire nibyo rero niko byagenze n'uriro wa mbere kugira dushwane n'abantu benshi bahora babyibazaho ngo uko byari byiza ariko tutabyumvikanyemo cyangwa se batabyumvikanyemo kwe babyumvikanamo njye w'umushahara bari kungenera nari gufata uko n'ubundi nagiye nk'umukozi ya ariko nyine niba umuntu wamugana agukoresheje ugashaka ko munganya umushahara inkamu nabyo ntabwo biba bikunda bivuze ngo muri make mwembi mwarananizanyije ari mwe mwashakaga kunganya nawe umushahara kandi nawe akashaka kubakoresha nk'abakozi ariko oya kuri twebweho biratandukanye kuko njyewe mu ya mbere nagiyemo nk'umuntu wa Chris wagiye nyine agiye gukina abasanzwemo ari bakanyombya na basamusore abo nibo bari bumvikanye na boss ayo bari kumpa yose nari kuyafata iyo nyemere ahubwo muri ibyo bindi ho twarumvikanye ngo cano tuyitangiye gutya tuzajya dukora gutya nibigera kuri aya dukoreraya birangije nyine ntibyaba ariko bigenda nese ko sorry niba ntaguciye mu ijambo kubigeze kuvuga nti hari ukuntu mwajyaga mujya gukora nk'ikiraka wenda nk'igisenyi nk'uko mwabimenye mwarangiza mukajya mwabonye ikiraka kanyombya wenda akababwira ati mugende mujye gukora ikiraka rimwe rimwe mukagenda boss atabizi ubwo se muri mwebwe nta muntu wari urimo muri mwebwe wabagambaniraga akabimenyesha boss kuko urumva nk'icyo gihe aguhamagaraga yari ahari nyine niba ngo habaga arimo umuntu wabagambaniye mwe mukagenda mugakora ikiraka kandi mwarangiza akabimenya kandi nyine byakanabaye ntabimenye kuko yari kubimenya guteze hariya nta koranabuhanga ryari rihari cyane ngo WhatsApp ngo arahita yohereza n'ibiki n'ibiki none se wabyara umwana ukamwifuriza gukina filime akagira nka kariyeri ubitewe n'amateka ya sinemuzi mu Rwanda nawe nk'umuntu wagize ku gasongero kuko buriya bavuga yuko umuntu wese ukora kariyeri y'ibintu bikenera abantu iyo wageze hahandi abantu bose igihugu cyose bazakumenya nibwo buryo bwo kuba wabyazamo iyo fame ugize amafaranga
kutewe na experience bitewe nibyo wahuriyemo nibyo wabonye umwana wa mwifuriza kuzahitamo career ya cinema muri iki gihugu akaba ariyo ko kazakora konyine aya mwana wanje cyakoze namwifuriza kuba umuririmbyi nago amwifuriza kuba umukinnyi wa filime na umukinnyi wa filime rwose ndabona ngo byazamuye byonyine oya abafite ibindi akora abafite ahandi hano akiramani kuba ari kugura amamodoka cyanagwa amakuru ya ahandi hano bakuye amafaranga n'amacano bakoze ayo makuru ushobora kuba utayafite rero ni kiramani yaguze imodoka y'igikoko ubwo rero none amahirwe ntago angana wasanga we wenda byaramuhiriye ariko njyewe no mu bo twaganiriye nahuye n'uriya so muvuge nawe la pasta agafaranga turaganira arambwira ati nubona nicaye mu modoka ntugahita wibaza ko ari sinema yampaye amafaranga nshobora no kugenda nkagurisha agasambu ko mu rugo kugira ngo nyine ngaragare nk'umusitari atari ko ambwiza ukuri andamburira igitabo kandi koko bibaye ari byo se sinzi umuntu nka Makuta Mahindu nyine ko biziko cano yamuhembaga nk'uko bivugwa kubera iki yazira turadufaranga tw'amafuti niko labyita ku bantu nibashobora kugura imodoka ya miliyoni 40 niba ariyo tubica nimuhenda kubera iki yabura miliyoni enye zigatuma ajya muri rwaserera ajya muri rwaserera sinzi rero wenda buri muntu wabivuga uko abyumva nta wamenya ibanga ya ubwo niba ari YouTube zibikora reka ratwe dutegereze zabidukorere ubu se ko numva se bikaze niba utakwifuriza umwana wawe kujya muri sinema kandi wari ibintu wakoze ubwo byanga bikunda ufite impamvu utabikora muri sinema rero abantu bayikora cyane cyane nko ku bakobwa bakunda no kuvuga ko hakunda kubamo ikintu kijyanye na ruswa y'igitsina ku bakobwa cyane ya bibaho cyane ko pesi inkubeshye abakinnyi ba filme nago sinzi abakinnyi ba filme nago nago nzi ikintu cyiza nyine mbo sinzi nago nzi ikintu cyiza bagira oya nago nzi ikintu cyatuma nifuriza umwana wanjye kwikina aho fete nyine nagize amahirwe ndamenyekana nubwo nagiyemo njyewe nyine mba numva naragiyemo nabyita gute se ndinjije ntazi icyo ngamije muri make ni gusa umugabo yambonyemo impano aravuga ati wakina ndavuga nanjye nyina nyine biraho ko ikintu kitakuruhije burya nasanze akenshi utanakishimira cyane nk'umuntu cyaruhije ubundi se umuntu wakoraga rukwituma muri bariya abantu mwakinanaga bombi bari mwatangiranye cyane cyane yabaga ari Kanyombya cyangwa yabaga ari uwo mukire wabaherezaga akazi umukire yarababwiraga ati ndashaka umukarakita umeze gutyo bo bakamushaka Kanyombya na Samusure na Nyagahene yani bo bakoreraga rekrutema ariko njyewe umukire yaranzi kuko byazaga mu rugo nyine hari amateatre baharepeteraga niba yarabonye ukuntu nkunda sinema kureba filime wenda akavuga ati ibyo aribyo byose kuko rero natujyanaga hari abo yajyanaga agahita ababuriza morori iyo atakubonagamo impano yahitaga kukura yahitaga kwica muri filime ubwo rero ndakomeza ariko ndavuga ubu ngubu ubwo wenda z'ubwenge nkaba ngiye gushyiramo imbaraga ibizavamo nzabikunda kurushaho ubu ngubu urumva uri tayari kuba watangira noneho proje yawe ukajya kuri YouTube nk'abandi cyangwa n'ubundi uzabikora n'ubona uhiye ubu ngubu mfite abantu turi gufatanya bafite ubushake ubu ngubu kabisa ndumva mbirimo neza ahubwo igisigaye nyine ni ugushishikariza abantu kubikunda bakongera bakanteza imbere ati bakongera bakaguteza imbere ni ukuvuga ngo buriya mu buzima umuntu wese aratangira cyane cyane nk'abizera Imana bajya bakunda kuvuga ngo nawe wavuze kuri umukatolike wowe
urakora imana igaho umugisha imirimo yawe nta wamenye ushobora gusanga wenda abantu bari kuvuga bati abantu mwakoranaga cyangwa se mu byo mwakoraga benshi ntago bagiye babyitaho cyane ariko ngiye nkemeruka nka makuta yarafite YouTube channel nawe yabishyiragaho wa mugani wawe sinzi ukuntu nawe byaje kurangira agiye guhitamo kujya kubikinira Mozambique cyangwa se uko byagenze simbizi niba ari nacyo cyabiteye simbizi ariko igihari cyo nuko Ura wa mugani ntuzigera ugendera no kubandi bantu ngo bishinge ngo uvuge ngo wenda ngo ukiramane ngo aguze imodoka kwera kaki na filimi cyangwa gusanga wa mugani yaranagurishije n'ikibanza nta kindi kitu nago amenye kuri kumuntu peko muri munakubwira ibye nawe buri yamuhuye andoro ya kamera nyine ashobora kugira ibindi yakubwira ikindi gica abantu batazi okay hanyuma rero ku myaka yawe ubuzima ubufata ute ubuzima niki kuri wowe bitewe na experience y'ibyo waciyemo yaba ibyo muri cinema yaba ibyo mu buzima busanzwe yaba ibyo mu ishuri yaba ibyo wabwiwe ubuzima w'ubona ute bona ubufata gute ubuzima niki kuri wowe ubuzima rero buri complique buracanga se sinzi ukuntu nabivuga nyine iyo ugiye muri bibiliya ukajya no mu buzima busanzwe nk'umubwiriza aravuga ngo nta kintu kiriho kitigeze kibaho kandi wowe wabireba ukabona nibishya rero iyo usenga uba no mu isi kudefinisha ubuzima byakugora ariko njyewe mbona ku bwanjye ubuzima wabaho uwo munsi ukifuza kubanira abantu neza niyo mpamvu mba mvuga nyine birango bya siba simbishyigikiye ko nasanze nta kintu kiza nko kubana n'abantu neza ko bituma no mu mutima wawe ubana nawo neza nasanze iyo urakariye umuntu ari wowe uvunika iyo ufitiye umuntu umushiha niwo buvunika ko akenshi n'igihe umurakarira atazi n'impamvu wamurakariye so icyo gihe rero niba utanamubwiye uti wankoshereje gutya ngo birangire uravunika cyane ndi kubikubwira nk'umuntu byabayeho so rero nifuriza umuntu wese kubaho yishimye yishimiye abantu yishimiye n'ubuzima imana yamuhaye uwo munsi ugakora uvuga ati wenda niyo byazasigara nabisigira n'abandi muri tumwe mu tubazo twa nyuma turimo tugenda tujyaho dusoza tugana ku musozo bajya bakunda kuvuga ngo urukundo ntirukibaho yaba mu bantu ndetse mu bantu mu buzima busanzwe no mu babana nk'abashakanye cyangwa se nk'abagiranye amarangamutima wowe ubona urukundo rubaho cyangwa ubona nta rukundo rukibaho ese iyo niba ubona rukibaho wowe urukundo rudefinisa gute kandi ariyo mpamvu mvuga urukundo impamvu nduvuga nuko nzi ko rubaho nuko ndufite urukundo rarufite nuko nifuriza n'abandi kurugira naromba numva nyine urukundo mfite uburyo ndwishimiye n'abandi bose ari rwo bagira ukagira umuntu ukagira abantu ukunze wishimiye wumva utabura mu buzima wumva ugomba kuba uri kumwe nabo nkeka ko ari rwo rukundo ni ukumva nyine ntiwabanya kamwe bafite abantu bakuri hafi kandi uko nkeneye urwo rukundo niko n'abandi barukeneye niyo mpamvu nkubwira ngo wakumbwira ngo urasiba nimero yanjye ukeka ko nakwanze utarabimbajije wayigumishamo wenda tukazabiganiraho nkakubwira uburyo ngukunda mu buzima ngewe nkunda abantu pe ariko rumwe mu bantu bake duwe bakavuga ko bakunda abantu abandi bantu baravuga bati harimo umumama twaganiriye ejo arambwira ati ubundi njyewe bitewe n'ukuntu abantu nababonye namaze gusanga nta n'umuntu nkeneye wowe se uri iki njyewe iyo umbwiye gutyo mpita nkubaza wowe nawe uri umuntu kubera icyo udakeneye abantu kubera icyo wumva ko uko baguhemukira wowe utahemuka umuntu nk'uwo aba yumva ari perfect aba yumva yujuje ibyangombwa abantu bamukeneyeho ku buryo yumva ko adakeneye abantu hari n'igihe ashobora kuba biterwa wenda n'uko yahemukiwe n'abo bantu akaba yatinya kongera guhura we ntabwo yigeze ahemuka umbariza wamumbariza uti mu buzima nta muntu uramuhemukira wenda akanakubabarira abantu barahemuka simbyanze ariko nanjye
ntago umuntu wese uguhemukiye wajya umwanga ko nyine washiduka nta muntu ukeneye ne na mama wa mwanga n'umwana wa mwanga n'umuvandimwe wawe wa mwanga ariko byibuze umuntu naguhemukire murakarire simvuze ko ndi maraye kutarakara murakarire ariko mwiyunge ntago bivuze ko umuntu wese hajya guhemukira ngo ube intama nyine bakandagire mu tubazo tubiri twa nyuma rero niba wenda ubyumva nkuko mbyumva wowe inshuti nyashuti uyisobanura uti inshuti nyashuti ni iki nyine wavuga ko inshuti nyashuti ari ikwiye kuba imeze gute inshuti nyashuti uyisobanura ute ku muntu inshuti nyashuti ku bwanjye ni umuntu utakwirengagiza ubundi kuko hari igihe ugeramo umuntu wakabaye akuri hafi n'umubone ariko nyine iyo washoboye kurinda izo nshuti hari izo wahaye urukundo nawe wumva ko warutanze koko ya yindi wabereye inshuti nyanshuti nawe kubera inshuti nyanshuti umuntu nyine utaba mu bibazo ngo yigire nk'aho nta cyabaye kuko hari umuntu ushobora kubwira ikibazo cyawe akakubwira ngo ihangane hakaba n'undi ubwira uti ngize ikibazo akaba akugezeho abo bantu baratandukanye uwayihangane nyine nibyo abashije ariko ukugezeho nawe uzamugeraho byanze bikunze ku kantu kansubiriremo kansubiriremo pe ati hari ukuntu ubwira umuntu ikibazo cyawe atihangane akabona igihe ubwira umuntu ikibazo akaba yakugezeho ubwo wawihangane n'ubu wayihangane nyine nawe nibyo ashoboye burarumva ntakatagize ariko ukugezeho nawe uzamugeraho mbere y'uwo akubwiye ihangane wakubwiye ihangane nawe ushobora kuzamubwira ihangane rero iyo umubwiye ihangane nibo babandi usanga barakara kurushaho kandi nawe nibyo akora abantu bose abaha ihangane gusa ariko we bamubwira ihangane hari nk'umuntu mama yigeze kutuganirira yagiye mu bukwe yambaye ibintu bisanzwe banga kumwakira kandi yari umukire pe atari uko yabuze ibyo yambara aragenda no yambara kositime ngo ihenze cyane n'inkweto araza bamwicaza mu myanya y'icyubahiro bamuha ibyo kunywa n'ibyo kurya akajya abisuka muri ya myenda abamuzi kandi yari umunyabwenge ngo yari umudogiteri kubera iki ibyo kunywa n'ibyo kurya uri kubishyira mu myenda nge naje ntimwambona ariko imyenda ye mwayibonye reka rero ariyo irya inanywe kuko nge ntabwo mwayashakaga kungaburira ntabwo nge mwari mwambonye ni muri urwo rwego rero bigenda bituma umenya uburyo ubana n'abantu n'ujajinga umuntu kubera ko umubonye nyine ukaba hambo nk'uko nabikubwiye ukamenya kwakira abantu bose yego oke reka nshimire abantu twabanye mu gihe kingana n'iminota 40 yose ni iminota itari mikeya ariko nanone harimo amagambo menshi meza abantu benshi bamenyereye ko kuza kuri YouTube sometimes ari ukuza ukavuga ibitukana kuvuga ibintu bitari byiza gutwika gusa ariko njye namaze kumenya ko ikintu cyose wubatse uko cyubatse nabyo bigufasha bitewe n'ukuntu wacyubatse cyangwa se n'umurongo abantu bakumenyemo abantu nabo bakeneye ibintu bizima abantu bakeneye kumva ibintu byiza ibintu byubaka umuntu ko nk'aya magambo tuganiriyeho byanga bikunda hari umuntu uri kwibaza ati uyu muntu ko yabaye umustari kandi aribyo ndi guharanira aka kanya none akaba ari kuvuga ati hari ibyo atarazi uyu munsi akaba asa nk'aho aribwo agiye gutangira urundi rugendo rwo gukina sinema kandi ari umwe mu bantu bazi cyane cyane ubwo ni ukuvuga ngo ni urugendo rwo kubyaza izina ry'amafaranga wenda kuvuga ngo kuritangira byo naba nkoze ikosa kuko naba ntesheje agaciro kariyeri yawe ariko noneho ni ukubyaza umusaruro ya rya zina ryawe ubu rero hari umuntu nawe uri kurwana no kubaka izina aka kanya bibaye byiza yatekereza ko akwiye kubyubakana no gushaka kubibyaza umusaruro mu gihe bigendana byose kimwe kitabanza gusiga ikindi ngo kizagende gisange ikindi cyongere kigaruke kugikurura nacyo ahubwo akaba byiza bigendanye akabikururira rimwe wakoze cyane n'abantu mwarimu dukurikiye mwakoze cyane mwese imana ibarinde kandi nizere ko tuzakorana ibiganiro byinshi niba
utazabura kubera ko urumvugiye kuba bize none muri proje zindi ariko nizere neza yuko nitugukina none tuzakubona yego murakoze namwe yego hanyuma n'abantu mwarimo dukurikiye namwe nizere ko mwagize ibihe byiza kandi mwanyuzwe nibyo twaganiriyeho muri kubibona ko namasaha nayo nyine ubwo ngubwo nuko nguko ariko igihe ari cyo nuko turabashimira cyane nyaruka gukora subscribe ukore like na comment utubwire icyo twakongeramo utubwire nabandi twazakuganiriza nabandi twazakuzanira murakoze rero imana ibarinde bye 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 bye.